Yes, reka nongere kukwifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeze kubana nawe cyutse mukundwe wasemo kuzajya ubana natwe mu bikandi rw'amakuru ndetse ibiganiro by'imikino tubategurira ndetse tukabagezaho umunsi kuni namakuru y'imikino aba agezweho uraza kunyemerera umwanya nk'uyu nguyu kwinjirana muri equipe ya Rayon Sport turebere hamwe byinshi biriho kugenda bivugwamo nyuma yuko itakaje umukino wayihuzaga na Musanze Football Club yaje kwitsinda igitego kimwe kubusa n'umukino wabayemo kugongana kwa Gasongo ndetse Gasongo wa Musanze Football Club ndetse na Rudusingwa Prince biza kuviramo Rudusingwa Prince kwerekezwa ku bitaro wa Murambiranse mu buryo bwihuse cyane ndetse na Gasongo nyuma haje kuza nyine imodoka ikamujyana ku bitaro kugira ngo haze kumenywa byinshi kuri irigongana ndetse nyine ko nta waba yabi zahariyemo mu buryo bukomeye cyane gusa nanone kandi tugiye kurebera hamwe byinshi byo kugenda bivugwa ariko nanone turaza gukomoza ku mukinyi Ritier Luvumbu nzinga ugiye kugororerwa bikomeye cyane na Flex Antoine Tshisekedi mu kanya gasize amaze kubitangaza ubu yari kuri televiziyo ikomeye cyane yahariya muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ese bimeze bite ndaje mbikuvira muzi ni muzingo ariko reka mbanze nkubwire ko rero mu mukino warangiye rutahizamu wa Rayon Sport Rudasingwa Prince yaje kujyanwa kwa muganga atumva Musanze Football Club nyine birangira itsinzi umukino gitego kimwe kubusa niwo wari umukino ufungura imikino y'umunsi wa 22 wa championnat n'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda umwaka w'imikino 2023-2024 aho Rayon Sport rero yari yawakiriye kuri Kigali Pele Stadium ku isaha 12 hari ya nyine kwitara nk'ibisanzwe so uraza gukanda subscribe like share ndetse na comment kugira dukomeze tubane neza cyane nibwo byo bworoshye cyane ngo kuzajyubana natwe reka nkomeze nkubwira ko rero iminota ya mbere y'igice cya mbere wabonaga Rayon Sport irimo isatira cyane ndetse ibona uburyo kumupira Charles Bare yateye ariko Muhire Aniseti akawushyira muri koruneri itagize icyo itanga aya mahirwe rero yakurikiwe n'indi mipira ibiri ya kufura yatewe na Kalisa Rashid ariko muhawe nayo guard agakomeza kubibamba kagenda yikuramo Musanze Football Club nayo yabonye amahirwe nk'imipira Undo Inoki ndetse na Adeyinka bate yariko ikanyura hanze gato y'izamu n'iginama Patrick Mbogamizi nawe yagerageje ishoti ku munota wa 38 w'igice cya mbere ariko umunyezamu Kadime Ndiaye awukoramo mu buryo bukomeye cyane ama ekipe yombi yagiye kuruhuka ari ubusa ku busa Rayon Sport rero yatangiye igice cya kabiri ikora impinduka zimwe zimwe zigiye zitandukanye aho Iradukunda Pascal yaje guhereza umwanya Iraguha Haji gusa nanone kandi ndaza kukubwira ko ku munota wa 73 Tuyiseng Pacifique wari winjiye mu kibuga asimbura Undo Inoki yatsindiye ekipi ya Musanze Football Club igitego cya mbere bikaza kugura abasore ba Rayon Sport kukishura Rayon Sport rero yabonye amahirwe akomeye ku munota wa 87 ariko Rudasingwa Prince awukubita igiti kizamu ku munota wa 48 umukino waje guhagararaho iminota igera kuri 6 yose Ni nyuma yuko Muhire Aniseti Gasongo yagunganye na Rudasingwa Prince nkuko nabikubyiye mu gutangira iyi nkuru rero Prince yabaye nkuta y'ubwenge ambulance yinjira mu kibuga kumutwara kwa muganga nako kandi Gasogi United neyo ni Prito nzanyemo Gasogi United kuko naho rwose hari amakuru turiho kugenda tubategura tubuze kubagezaho mu nkuru ziribuze kugenda zikurikirana n'ingiye kubivanga ni nako uyu Gasongo nawe byanze agira ikibazo ahita asimburwa yagiye hanze akomeza guhungizwa kuko nawe wabonaga atameze neza byabaye ngombwa ko akurwa ku kibuga mu modoka isanzwe umukino urangiye umukino rero warangiye ari kimwe ku busa indi mikino y'umunsi wa 22 wa championnat irakomeza kugenda ikomeza kuri uyu munsi kuri wa 6 ndetse no kuri iki cyumweru So, ibya Ritier Luvumbu nzinga bimeze bite reka iyi dosiye tuyinjiranemo tuyirebere hamwe. Singiye kwirwa nsubiramo rwose icyo Ritier Luvumbu nzinga yasize kugira vi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa Perezida Flex Antoine Tshisekedi Chilombo yabyiyemeje kuri uyu wa kane hari ku itariki ya 22 Gashyantare ubwo yaganiraga n'abanyamakuru kuri televiziyo y'igihugu ya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo
Uyu mukinyo hoze akinira Vita Club yahagaritswe n'ishyirango ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Mbere yo gusesa amasezerano na Rayon Sport azira ikimenyetso yakoze bakina na Police Football Club cyateje impaka ku mbuga nkoranyambaga. Gisa neza n'icyo equipe y'igihugu cy'Republika Demokarasi ya Kongo yakoze ubwo ari mu mikino nyine nyafrika. Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo yagize ati nge ubwanje naganiriye kuri telefone na Luvumbu akimara kugera ku kibuga cy'indege ari kumwe na ministeri wa sport. Ni umusirikare w'intwari ukeneye ko tumushyigikira, nzamwakira, ni ikibazo cy'igihe gusa azagororerwa kubera ubutwari bwe. Bivuga ko perezida wa Vita Club Amadou Diaby yahuye n'uyu mukinyi amuha amasezerano y'akazi nkabisabwe na Félix Antoine Tshisekedi Chilombo. Ayo niyo makuru ahari. Nabonye hari bimwe biro kugenda bicicikana ku mbuga nkoranyambaga ngazagorerwa mu buryo bukomeye cyane nk'uko Félix Antoine Tshisekedi yabyivugiye. Uyu mukinyi Eritier Luvumbu nzinga rwose ngo araza guhabwa ibidasanzwe. Nimvuga ibidasanzwe byumve neza. Hari utuntu nyine nimba twavuga udupost z'abantu bamwe na bamwe bagiye batandukanye, hariho abo nabonye bagiye bafata imodoka nziza ya Range Rover bakayitrekaho Eritier Luvumbu nzinga, abandi bakavuga bati araza guhabwa ikinombe Lamuzini nziza bakayitrekaho Eritier Luvumbu nzinga ati niyo Félix Antoine Tshisekedi Chilombo ari buze kugenda muhereza. Gusa ni byinshi byo kugenda bivugwa ku mbuga nkoranyambaga. Félix Antoine Tshisekedi ni uzi cyazamukorera gusa. Eritier Luvumbu nzinga nyine yahanwa amezi atandatu nta gikorwa cy'umupira w'amaguru yemerewe kugaragaramo. Ni ukuvuga ngo niyo Vita Club yamugura ntiyamukinisha amezi atararangira kuko ni umukinnyi wari ufitiye amasezerano ekipe. Kindi nanone kandi federasiyo ijya kumuha ibihano nta release rita yari afite. So niyo mpamvu rero nk'amezi atandatu niho bizaza gutangazwa cyangwa se nimuho hazaza kuba hamenyekana ekipe Eritier Luvumbu nzinga yamaze kuba yerekeza muri byinshi cyane biro kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga. Rayon Sport nyuma yo gutsindwa na Musanze Football Club igikombe cya shampiyona isa n'ikivuyeho burundu rwose kugitekereza byo ntibishoboka. Biragoye cyane ko ekipe ya APR Football Club yatakaza imikino itatu ahubwo Rayon Sport igenda ishyira imbaraga mu gikombe cy'amahoro nyine umusigaje imikino itatu kugira ngo itware igikombe cy'amahoro. APR Football Club nta ihari byanze bikunze kipe bazacakirana kuri finali iri hagati ya Police Football Club ndetse na Gasogi United. Niyo ma ekipe rwose azahangana azavamo imihangana na Rayon Sport kuri finali y'igikombe cy'amahoro. So ingurutyo bimeze uraza kunyemeranye nze kugaruka nandi makuru ari buze kubagezweho nge mwanya kugeza ku musozo w'inkuru ni sezerano vite nk'ibisanzwe na Stravista.